Imwa mana waradutabaye, we wadukuye mu maboko ya Farawo. Shimwa mana waradutabaye, wadukuye mu buretwa bwo kwa Farawo. Haleluya. Shimwa data we waradutabaye, we wadukuye mu maboko ya Farawo. Shimwa mana we waradutabaye, wadukuye mu buretwa bwo kwa Farawo. Shimwa Yesu we uradutabaye, udukuye kure we mu buretwa bwa Farawo. Shimwa mana we wongeye uratabaye we, udukijije uburetwa bwo kwa Farawo. Haleluya. Shimwa mana waradutabaye, we wadukuye mu maboko ya Farawo. Shimwa mana waradutabaye, wadukuye mu buretwa bwo kwa Farawo. Haleluya. Shimwa mana we waradutabaye, we wadukuye mu maboko ya Farawo. Shimwa mwami we waradutabaye, wadukuye mu buretwa bw'ibyaha we. Ayiwe shimwa Yesu we waradutabaye, we wadukuye mu buretwa bw'ibyaha. Shimwa mwami we waradutabaye, wadukuye iyo mu byaha, turagushimira. Shimwa Yesu we waradutabaye, we wambuye mu maboko ya Farawo. Shimwa mana warantabaye, wankuye mu bugumbi yo kwa Farawo. Shimwa Yesu we waradutabaye, we wadukuye mu maboko ya Farawo. Shimwa mwami waradutabaye, wadukuye mu buretwa bw'ibyaha we. Shimwa Yesu we waradutabaye, we wadukuye irodebari kwa Makiri we. Shimwa Yesu we waradutabaye, wadukuye mu buretwa bw'irodebari we. Shimwa Yesu we waradutabaye, we wadukuye mu maboko y'ibyaha. Shimwa mwami we waradutabaye, wadukuye mu buretwa bw'ibyaha we. Yesu shimwe, shimwa mwami we waradutabaye, we wadukuye mu maboko ya Farawo. Shimwa mwami we waradutabaye, wadukuye mu buretwa bwo kwa Farawo. Amena. Yesu yubahwe, Yesu ahabwe icyubahiro. Yadukuye mu buretwa, yadukuye iyo hose, uburetwa bw'ibyaha, uburetwa bw'ibintu. Hari igihe umuntu ajya mu buretwa neza ukabona ari mu buretwa yarabaswe, ariko turashimira Yesu wahadukuye nk'uko Abisirayeli bari bari mu buretwa. Natwe Yesu Mose akaza akabakurayo, natwe Yesu hari aho yadukuye, hari aho atugejeje, hari n'ahandi heza atujyanye, kandi tuzagerayo. Amen. Amen. Reka ndasome Zaburi ya 7 umurongo wa 18. Nzashima Uwiteka nk'uko bikwiriye gukiranuka kwe, nzaririmba ishimwe ry'izina ry'Uwiteka usumba byose. Amen. Reka uyu munsi tugireho gushima Imana yatubashishije gusengesha umwuka wera muri iki cyumweru, kandi umwuka wera w'Imana ari mu kazi. Nzashima Uwiteka nk'uko bikwiriye gukiranuka kwe, nzaririmba ishimwe ry'izina ry'Uwiteka usumba byose. Uko biri kose Imana ikwiye gushimwa. Imana yacu ni nziza, ni Imana yumva gusenga, ni Imana idukunda, ikwiye gushimwa. Ni Elishadayi ushobora byose. Imana ndagushimiye, ndagushyira hejuru, uri mwiza, ukwiriye gushimwa. Zaburi ya 4 umurongo wa 18.
avuze ngo nzashima Uwiteka kuko ukwiriye gushimwa nk'uko bikwiriye gukiranuka kwawe. Ndagushimira, urera kandi urakiranuka, nibyo kuko nta gacu ko guhinduka na gato kakuriho. Ndagushimira mwami ku manywa na nijoro. Ndagushimira ibicuku binishye niwe wahabaye. Ndagushimira uduhagazeho. Ndagushimira utugiriye ubuntu. Ndagushimira, birakwiye ko ushimwa, usengwa, usingizwa, birakwiye ko nkuramya, birakwiye ko nkwamamaza kuko uri Imana nziza, uri Imana yera, uri Imana ishobora byose, uri Imana ikiranuka, uri Imana y'amaboko akomeye, uri Imana umubyeyi. Oh haleluya, uri Imana yihagije, uri Imana yanga agasuzuguro, uri Imana itubohora, uri Imana y'igitinyiro cyinshi, uri Imana y'ububasha bwinshi. Ndagushimira rwose mwami. Ushimwe kuko birakwiye, uhimbazwe kuko birakwiye. Bimenyekane Uwiteka ko ari we Mana, bimenyekane ko Yesu ari we mwami. Haleluya, bimenyekane ko umwuka wera w'Imana ari muri twe, akora ibikomeye n'ibyoroheje. Ibyo ndabigushimiye. Ndaririmba ishimwe ryawe, urakwiriye. Ndaririmba imbabazi zawe, uri mwiza. Ndaririmba ubuntu bwawe. Haleluya. Shimwa Mana we, shimwa Mana we, shimwa Data we, ushimwe. Shimwa Mana we, shimwa Mana we, shimwa Data we, ushimwe. Shimwa Mana we, shimwa Data we, shimwa Mana we, ushimwe. Shimwa Papa we, shimwa Data we, shimwa Mana we, ushimwe we. Haleluya, shimwa Mana we, shimwa Mana we. Ririmbirwa mwami, niwubahwe mwami. Uyu munsi ndavuze ngo shimwa, uyu munsi ngushyize hejuru, urabikwiriye. Uyu munsi ndabihamije, urera. Uyu munsi ndabyamamaje, uri mwiza. Uyu munsi uganze, natuye umugisha ko uyu munsi, kuri buri saha y'uyu munsi. Imbabazi zawe zitwomeho, urukundo rwawe tugumve, tugenda duhagaze. Neza yawe yomatane natwe mu izina rya Yesu. Ubane natwe muri byose, buri wese n'ibyo azaba arimo, ubane nawe. Twatuye uburinzi kuri twe mwami n'ibyacu n'abacu. Turinde nk'imboni y'ijisho, kandi bikigeretse kuri ibyo mwami. Tugende dushima, twibutsa aho wadukuye tugushime, twibutsa ibyo wakoze tugushime, twibutsa aho tugejeje tugushime, twibutsa urukundo rwawe tugushime, twibutsa ko izina ryawe Uwiteka risumba byose, tubigushimire. Twibutse ko uri kumwe natwe, tubigushimire. Twibutse faveri yawe, tubigushimire. Urakoze, ndagushimiye none n'ibihe bidashira. Amen, amen. Reka nkwibutse niba uri mushyashya ntugende udakoze sabone cyangwa se subscribe. Ikindi dusangize n'abandi. Shalom.